za kukure ma nyagasani niwe uzima nyagasani niwe ukire nyagasani niwe soko uzima ngikire twikire uzima tuzi nubwo tutazi bwabariho n'abatakiriho umwami umutegetsi n'umubyeyi wowe rukundo nyarwo kubakwemera shaka kukungana nyagasani ndabyifuza nemera ko wandemye nyagasani ni wowe muremyi nyagasani ni wowe mukiza nyagasani ni wowe soko ubuzima bw'icyitwa ikiremwa ubuzima tuzi nubwo tutazi n'abariho n'abatakiriho umwami umutegetsi n'umubyeyi wowe rukundo nyarwo kubakwemera shaka nshuti muteze amatwi radiyo urumuri nk'uko nayibabwiraga ubu turi muri studio ya radiyo urumuri nyine nk'uko mubireba nkaba ndi kumwe n'umutumirwa umutumirwa wanjye wamugezeho hano nari maze kubabwira amazina ye ni Chaste Gahunde akaba ari umwe mu bayobozi bakuru bakomeye cyane b'ishyaka Ishema Party bikaba rero ari icyubahiro gikomeye kuri radiyo urumuri yo kwakira umuntu nk'uwo nguwo turamushimira rwose kuba yemeye ubutumire bwacu Chaste Gahunde mwiriwe neza mu Bufaransa mukomere Aloys ndabashimiye ko mumpaye ikaze nkarasuhuza kandi n'abateze amatwi radiyo urumuri dore ko mufite abakunzi benshi impande zose z'isi bakunda radiyo yanyu bagakunda ibiganiro munyuzaho nabo rero ndabashubuje kuri uyu mugoroba urakoze cyane nitwe tugushimiye kuko ntabwo umuntu udakunze kuboneka hirya no hino ku maradiyo birumvikana ko ufite izindi nshingano ariko kuduhaye uyu mugoroba cyane cyane kugiye kutuganiriza ku ngingo irebana n'inyungu zikomeye cyane z'igihugu cyacu kuri twe n'ibyiciro tudatinze rero uje kutuganirira ku itangazo ryasohowe uyu munsi twabonye ryasohowe n'ishyaka ryanyu Ishema Party Ishema Party rikaba rwose ari itangazo ryizeho neza kubera ko impamvu y'iryo tangazo ari amasezerano u Rwanda rwagize na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu byerekeranye n'ibya gisirikare ayo masezerano akaba akuyemo ingingo zikomeye cyane mwewe musanga nk'uko mwise mwahaye umutwe itangazo mwagiye n'itangazamakuru mvuga muti u Rwanda murabona mwebwe rugiye kugurishwa ayo masezerano ari ayo kugurisha Chaste Gahunde iryo tangazo tugitangira mwaritekerejeho mute ayo masezerano mwayabonye mute kubera ko atari benshi bayabonye watumira muri make uburyo mwayabonye n'ukuntu mwategura iryo tangazo murakoze cyane kumpa uyu mwanya kugira ngo nganirire abanyarwanda wa mugani riri tangazo twakoze ni ukuba rya kara tuba ni ukubabwira ngo nyaboneka nimurusheho gukurikira mube hafi mugire vigilance kuko ibiri kubera mu gihugu cyacu hari ibintu byinshi cyane biri kuba abantu kubera ko wenda barangaye cyangwa se
bahumuke mu byukuri nanze gukoresha yamvuga ngo nibabe maso ariko nibahumuke kuko hari ibintu byinshi cyane biri kugenda iyi dossier rero iyi dossier y'aya masezerano ni dossier twari tumaze iminsi dukurikirana kuva mu kwezi kwa gatanu ku itariki 28 Tariki 28 z'ukwezi kwa gatanu u Rwanda rwasinyanye amasezerano n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ayo masezerano uretse ibyo ba Kigali baravuze ngo u Rwanda rwasinyanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo amasezerano. Ayo masezerano ntibavuga bati dore ikiyakubiyemo. Noneho turatekereza turavuga tutari ko mu kintu kitwa muri governance muri gouvernance hagomba kubaho ikintu cya transparency. Hagomba kubaho kuko ubutegetsi nubwo abaturage mu byukuri nubwo mu Rwanda tutaragera kuri demokarasi nyayo ariko nibura ni republika republika rero ubutegetsi nubwo abaturage bushingiye ku baturage ibibakorerwa bahagombye kuba babizi ndetse bakabigira mu ruhare turavuga tuti ibintu by'amasezerano abantu basinya amasezerano y'amasezerano ari miki none tujya mu itegeko nshinga turareba tureba uburyo kibuteganywa kugira ngo amasezerano asinywe turabireba tusanga ubwo buryo ntibwakurikijwe harimo kujya mu nteko ishinga amategeko kugira ngo inteko ishinga amategeko imenye ibyo ari byo cyane cyane yari amasezerano arebana n'ibintu bimwe ubusugire bw'igihugu ubusugire bw'igihugu ko inteko ishinga amategeko igomba kuba yabibajijwe dusanga iyo ntambwe ntiyatewe ariko none tugira amakenga akomeye turavuga tuti rero ibi bintu tugomba kubibaza twakoze itangazo hashize icyumweru kimwe ku itariki 6 z'ukwa gatandatu ndakeka dusaba Leta y'u Rwanda gukora uko ishoboye ikagaragaza ayo masezerano ndetse twaboneyeho n'umwanya turavuga tuti ntagarayo ya Amerika yonyine hari n'andi masezerano bagiranye n'igihugu cya Qatar mu kubijyanye na aviation civile kuburyo bavuga bati igihugu cya Qatar binyuze muri ya kompanyi yabo ya Qatar Airways ko izagura imigabane ngo igera kuri 60% mu bijyanye n'ibibuga by'indege by'u Rwanda harimo na Rwanda Air hari buriya indege biri yabyo bya aviation nabyo ni nk'umutima w'igihugu kuko yufashe ibijyanye n'indege n'ingendo n'ikirere ukabiha abantu b'abanyamahanga nkaho ngabo ushobora kuba rwose wifungiye amaboko mu mugongo kuryo hari igihe wazakenera gukoresha ibyo bibuga bakakubwira ko bidashobotse kubera ko bakurusha nyina amaboko mu byukuri waragurishije naguciye ufite ibyo uvuga rwose ufite ukuri kuko ntaguciye mu ijambo ikibuga cy'indege burya nacyo kizanamo ayo mategeko y'ubusugire bw'igihugu kuko hari mu kibuga ahantu burya haba hari impuzamahanga bisa naho hataba hakiri aho icyo gihugu gifite icyo kibuga cy'indege naho rero bikaba hari amategeko yihariye mpuzamahanga arebana n'ubusugire bw'igihugu cyatanze icyo kibanza indege zayo zigwamo iyo ayo mategeko nayo akozwe nabi cyangwa hakaba amasezerano nayo ahatanga cyangwa se atahabungabunga ubusugire nabyo ni kimwe nibyo rwose byo by'igisirikari cyangwa se by'imbibi z'igihugu na amategeko rwose ari mu cyerekezo kimwe n'icyo njya nkunganireho bwana Shati Gahunde ye urakoze cyane rwose uranyujuje nuko icyo gere mu iryo tangazo twabikubiye hamwe turako nta nubwo ari nayo yonyine urarebye kuko harimo n'andi masezerano ayo mwajya kumva ngo mwumva ngo u Rwanda ngo rwagiranye amasezerano n'ikipe ya Arsenal u Rwanda rwagiranye amasezerano n'ikipe ya Paris Saint-Germain ayo masezerano binyujwe muri cya kigo nyine cyitwa RDB ariko usanga amasezerano nta muntu yaza n'abadepite ubwabo wababaza uti arabadepite rwagiye tubaza ati biriya nta kibazo RDB iba yabikoze ariko ugasanga ntibazi ibyo ari byo kandi ibintu byemplika ubuzima bw'abantu byemplika imisoro y'abaturage byemplika ubusugire bw'igihugu nuko rero dusaba Leta y'u Rwanda ko yashyira amasezerano hanze abantu bakajya bayamenya bakanayakurikirana bajye banamenya niba anakurikizwa icyakora Leta y'u Rwanda ibyo tusanzwe tubimenyereye ntago ari abantu bafite ubumuntu bwo kugira ngo abantu baganire ku bibazo by'igihugu banabikemure urumva twaba tungira agatoki tunababwira tuti nyaboneka icyo kintu mu kirebeho nta kintu bigeze basubiza twe ntago twahagarariye aho urabona ni ibintu bigiye kumara amezi hafi atanu urumva guhera mu kwa gatanu twarakomeje turabona tuti aya masezerano tuzayabona dute kugira ngo tumenye mu by'ukuri ikiyakubiyemo
twagerageje gushakisha dushakisha amakontakte dushakisha amakontakte yacu y'abantu muri Departement d'État yo muri Amerika tubasha kubona ayo masezerano. Ayo masezerano icyari kiduhunga kiduteye impungenge cyane nuko iriya titre yabitwa ngo SOFA ngo ni Status of Forces Agreement. Na masezerano ndetse binavugwa ko ubushize Uburundi bugira ibibazo mu rwego mpuzamahanga bukanashwana n'ibihugu byinshi bwari bwanze gusinya amasezerano nk'ayo ngayo n'Abanyamerika. Tukavuga tuti rero reka twumve Abanyarwanda bo kubemeye kuyasinyamo harimo iki. Abanyamerika batubereye abana beza ahubwo ukabona bari fiyeri kuba barakoze ikintu kimeze nk'icyo nicyo baremeye gusa barabashije gusinyisha ayo masezerano. Bo batubereye abana beza rwose barayaduha. Ati dore byarasinywe tubona amasinyatire udusanga koko nibyo koko mu rwego rw'u Rwanda ku ruhande rw'u Rwanda yasinywe na ministre wa affaires étrangères uriya witwa Dr. Vincent Biruta hanyuma ku rwego rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba yarasinywe n'uri ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Rwanda witwa Peter Vrooman. Nuko turayareba dusanga mu byukuri n'amasezerano ateye agahinda n'inkeke. Turareba icya mbere n'amasezerano nkuko twagiye dutanga niyo kopi kugira ngo abantu bazisuzumire ariko twabashije no kuyashyira mu Kinyarwanda kugira ngo abatazi Kinyarwanda nabo bisobanurire. Ni ukuvuga ngo aho twagiye tuyishyira iyo tangazo n'ayo masezerano yombi iyo kopi orijinali hanyuma na kopi itraduje mu Kinyarwanda twagiye tubibaha kugira ngo abantu babashe kwikurikiranira banarebe nabo ubwabo. Ni amasezerano agizwe n'ingingo 16. Icya mbere umuntu abona akiyabona ni uko nta ngingo n'imwe ivuga icyo u Rwanda ruzakura muri ayo masezerano. Ndabizi ko abatwumva bamenyereye buriya ibihugu biri muri negotiation cyangwa bijya gukorana amasezerano ni nk'ubucuruzi ni nk'uko umuntu ajya ku isoko ari kugurisha inka undi akaba ayishaka. Noneho rero habaho mu gushijirikanwa. Erega burya baca umugani mu Kinyarwanda shaste ngo amahuko atareshya ntaramukanya. Iyo ushaka kwishyira mu masezerano n'umuntu ukurusha amaboko kuriya cyane cyane mu bintu by'imbaraga uhihenderwamo byanze bikunze. Ubwo rero niyo mpamvu ayo masezerano bigitangiye ari ugikubita rwose atari butungane. Iyo batabonamo inyungu abo bagashaka buhake mu Banyamerika ntabwo bari kuyasinya. Ibyo rero komeza dutekerereza ariko ubwo ahuganisha aho ribuganisha ubwo tutangiye kuwumva. Urumva rero ikibazo naho kiri kuko ntabwo n'ubundi Abanyamerika basanzwe bakorana n'u Rwanda ngira ngo murabizi kuva FPR yafata ubutegetsi leta FPR yabaye rwose inshuti y'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagiranye umubano ukomeye bagirana ibya cooperation militaire bakajya baza gutoza abasirikari ndetse bagiranye n'andi masezerano yo kujya baza kubatwarira abasirikari bakabajyana mu butumwa bw'amahoro muri Darfur na za no mu za Centrafrica ndumva atari bo babatwara ariko ayo ni amasezerano bagendaga bagirana bitagombye kugera kuri ruriya rwego rwa SOFA kuko SOFA ho mu by'ukuri ni amasezerano ateganya uko ingabo za Amerika zitwara ngo zigeze muri icyo gihugu. Aha nyine ugahita wibaza uti ingabo za Amerika zije gukora iki mu Rwanda? U Rwanda ni igihugu gifite ubusugire, u Rwanda ni igihugu gifite abasirikari, gifite abasore, gifite ibishoboka byose cyatoza n'abandi basirikari, cyabohereza bakajya mu mahugurwa bakaza bagatoza abandi. Ukibaza uti Abanyamerika baje gukora iki mu Rwanda nk'abasirikari? Twibutse ko mu gihe FPR yateraga u Rwanda mu gihe cy'intambara, u Rwanda rwari leta yari iriho icyo gihe guverinoma yari ifitanye amasezerano ya cooperation militaire n'igihugu cy'Ubufaransa. Muribuka ko ndetse mu gihe u Rwanda rwarwe ingabo z'u Rwanda zarwanaga na FPR Inkotanyi, abasirikari b'Ubufaransa bafatanyaga rwose batangaga mu rwego rw'iyo cooperation bafatanyaga n'ingabo z'u Rwanda kurwana na FPR. Kandi FPR yarabyamaganye rwose yarabigwanije cyane. Exactement, ubwo niho nshaka kugeza. Muribuka ko imishyikirano itangiye nicyo kintu FPR yagiye isaba cyambere iravuga iti abafaransa bagende. None bagaho ati se kubera iki bagomba kugenda? Ati iki kibazo ni cy'abanyarwanda, u Rwanda ni igihugu cy'abanyarwanda, abafaransa ni abanyamahanga ntibagende. Noneho rero uyu munsi wa none hashize imyaka 26 niyo ntambara
tuvuga ko irangiye mu byukuri uretse ko wenda asigaye intambara yo mu mitima n'intambara ariko intambara iriya y'amasasu iri classique iyo ntambara imaze imyaka 26 uvuga ko tuvuga ko irangiye aho basirikare b'abanyamerika baje gukora iki mu Rwanda turabyibaza none turareba dusanga none turabona ntacyo wenda ubwo hari impamvu batari kutubwira ariko yagombye kujya muri amasezerano noneho turareba icyo ayo masezerano agenera abanyamerika icyambere abanyamerika turabijyamo kugira ngo kuko ndo umunyamakuru hano kuri radio ariko ni radio ya societe civile nange ndi muri societe civile ubyo twebwe tubibona birumvikana wenda ndibaza ko bidazarukanye cyane n'uburyo umunyapolitiki wese yabibona nawe yabibona iyo bigenisha ku busugire bw'igihugu kugirana amasezerano n'abanyamerika mu bya gisirikari ni ibintu byagombye kwitondera wagirana amasezerano n'igihugu runaka ariko igisirikari cy'abanyamerika amateka yacyo n'ibihugu bya izo ngabo zagiye zijyamo muri za misiyo runaka ndarunaka amateka arazwi hano irahe Fatou Bensouda hano ikibazo yagiranye n'abanyamerika gikomeye nuko yashatse kubakurikirana mu rukiko kubera urukiko kubera ko abasirikare b'abanyamerika aho bagiye igihugu bagiyemo bagifata nk'igihugu bagomba gusiba mu birenge rwose gukandagira abaturage babo bakabafata uko babonye nk'abacakara icyo gihugu bakagikuramo ibyo bashatse mbese icyo gihugu bakakiyogoza ibyo ni amateka turi kuvuga yanditse azwi ndetse ndi kuvuga byageze no mu nkiko ibihugu nka za Iraq n'ahandi za Afghanistan n'ahandi bagiye bajya ibyo amateka aranditse washakaje no kuri murandasi yabibona ibyo cyari ibyo ni bihugu bikomeye n'ibihugu bya handi burayi bari mu muryango umwe wa OTAN uriya muryango wo gutabarana ibihugu bya Atlantika nabyo bigabanya hari ikambi bafite hano mu Budage nagiye kwisura n'ano mu bigina aho barayifite no mu bibirye barayifite n'arayifite barayifite ariko ndakubwiye ko iyo ucyubirige nta nubwo wamenya ko barimo kubera ko igihugu cy'ubirigi cyashyize cyabahaye amategeko akaze akakaye nta nubwo bagomba no kwitsambura hano mu bibirige wala ubwo rero tukaba dufite impungenge z'ayo masezerano Rwanda rwo nk'uko warugiye kutubwira ibyakubiyemo ese biyakubiyemo nabyo bibabuza no kwitsama nk'uko hano mu biri bihugu bindi bibikora byantangaza kuko bavuga ngo atariye ntaramukanya buriya mu Rwanda aho ba ayo masezerano bagerageje gupfukirana mu Rwanda byanze bikunze wajya mbere utubwire ibyikubiye muri ayo masezerano nk'uko mu mwaya yasesenguye mbere y'uko iryo tangazo bwana Chaste Gahunda nibyo rwose urakoze cyane gusa n'utanga iyo ubwo buhamya ubwo ni ubuhamya bugaragara mu bihugu bindi byagiye bisinyana amasezerano mu byukuri mu mubano mu gucunga igihugu habamo niyo experience no kwigira ku handi no kurunguruka ukakopera byo bitagukopera ukareba handi ukaba ati hariya nahigira iki gukora ayo masezerano wenda bagombaga kuvuga bati ahandi dore bigenda bityo reka natwe tugiye cyo wenda uko tubifata ayo masezerano rero harimo icyambere ikintu giteye isoni abasirikare b'abanyamerika ngo bemerewe kwinjira mu Rwanda bakanasohoka nta ubasaka bagakoresha inzira izo arizo zose inzira y'ikirere inzira zo mu mazi inzira zo ku butaka nta rushya basaba bemerewe kwitwaza imbunda no kwambara gisirikari mu Rwanda igihe icyo ari cyo cyose urumva icyo kintu bintu icyo kivuze u Rwanda ni nk'aho rwafashwe n'ikindi gihugu mu by'ukuri baraza bambara gisirikari baze bakora ibyo bashatse kandi none ikibabaje ni uko mu gihe bakoze ibyaha urumva intwaro umuntu ashobora kwambara gisirikari kuko urumva umuntu wabaye gisirikari arajya mu kabari ashobora gusinda akarasa umuntu igihe ngo akoze icyaha ntabwo u Rwanda rushobora kumuburanisha ngo azajya ajya iwabo ngo abanyamerika bari bo bamuburanisha cya kibazo bavuga ngo mu kanya cya wa mudamu Bensouda Fatuma Bensouda je crois
cyo kuvuga ati abo bantu bakora ibyaha hirya no hino baraje ejo bundi bajya baza bafate abana abakobwa b'abanyarwanda kazi bafate ku ngufu barangiza bigendera nta ubafata polisi y'u Rwanda ntishobora kubavugaho bazaza ngo bazajya binjiza ibintu bashobora kwinjiza ibintu kandi bagasohora n'ibindi byose nibyo bashatse nta muntu basatse no kuvuga ngo niba ari imbunda niba ari korutabibye muri Kongo niba ari ingagi bibye mu birunga uzi ko ingagi ari ingagi ari inyamaswa mu byukuri zitaba henshi ku isi mu Rwanda ufashe bwana chance gahunde kugira ngo ufashe kubadukurikiye kuri YouTube narishyizeho iryo tangazo ryanyu aho mwandika nyine ibikumiye muri ayo masezerano kugira ngo ngufashe kubisobanura ngira ngo nawe urabibona ingingo ya mbere muri make mu masezerano agamije gutuza ingabo za Amerika ku butaka bw'u Rwanda akanazemera kuhakorera ibikorwa by'ubwoko bwose ntagenzura cyangwa indi nkomyi iyo ari yo yose ibi bikaba bihabanye n'itegeko nshinga ndetse n'andi mategeko bwana Chaste Gahunde ibi bintu wari utangiye uvuga koko birakomeye kuko nta bindi bihugu usanga byarasinyenye amasezerano n'ikindi gihugu bimeze bitya ayo masezerano ni kimwe no kubaha kubagabira igihugu nibyo kuko utekereza wibuke ko mbere ya byose wibuke ko abanyamerika na abantu bafite igisirikare n'uri gikomeye igisirikare gifite ibikoresho gifite gikoresha teknoloji gifite ibikoresho n'ubundi gifite iriya minara y'itumanaho ya radio bakoresha kuryo n'ubundi utabahaye n'ubwo burenganzira n'ubundi utabahaye n'ubwo burenganzira bakumviriza kandi bakanakugira ngo uziko bagira n'ikintu cya espionage gikomeye cyane noneho tekereza noneho kugira ngo ubemere noneho ubareke babikore ku mugaragaro icyo bintu n'agahoma munwa ngo bazajya bohereza ingabo n'abakozi babyo gukorera mu Rwanda nta rushya bagombye gusaba buriya hari icyo tutashyize aha ngaha kuko ingingo hano twashyize aha ngaha ni nkeya uwasomye amasezerano yose yabibonye ni uko ngo bashobore no kuwangaja kurokirita ba rwiyemezamirimo abantroponer baturutse mu bindi bihugu abo nabo bakaza bakinjiza ibikoresho bakaza gukora imirimo nta musoro batanze icyo ni ikintu gikomeye cyane baraza bakinjiza ibintu bakabisohora ntawe basatse ariko nta n'imisoro bagomba gutanga aha ngaha urabonamo nk'iriya ngingo yo gushyiramo iminara ya radiyo yigenga ni ukuvuga ngo baraza bagashyiramo iminara yitumanaho uko yigenga ibyo ntibyishyurwe nyamara u Rwanda rwashobora no gukodesha iminara yarwo wenda rukagira na roveni rwinjiza rukinjiza udufaranga dukeye dore ko igihugu gikennye ariko ibyo barabiretse noneho gusonerwa imisoro yose n'amahoro ayo ariyo yose mu gihe cyose bari mu mbibi z'u Rwanda aha ngaha nituvuga imbibi twumve ko ari ku butaka mu kirere no mu mazi y'u Rwanda mu gihe imbere mu Rwanda icyo ni ikintu gikomeye cyane bakambara igisirikare bakitwaza intwaro ibintu nabivuze kandi mu gihe baba bakoze ibyaha bagahanwa ngo na Amerika gusa nta wundi muntu noneho ariko hakazamo n'ikindi kintu gisekeje nako ngakabigaseka nka keza mu by'ukuri ntigisekeje ahubwo kirababaje kuvuga ngo noneho mu gihe ngo haba habaye ikibazo ngo bagibigiranye ikibazo ngo ntago bagomba kujya mu nkiko urumva ibyo bintu ngo ntago bagomba kujya mu nkiko ngo haramutse habaye ikibazo ngo rwose bazabikemura mu kivandimwe bya bindi bita mu kivandimwe ngo bagende babyumvikane ibyo ni ibintu bibabaje hanyuma rero biso ari amasezerano yose arinda arangira nta kintu kimwe bereka u Rwanda rusakuramo hari ikintu buriya u Rwanda rwagombye wenda kuba rwaranegosiye rukavuga ruti okay ubwo mu bidukorere rero gutya kuko muri diplomasi yangira ngo abakoze muri diplomasi baza aho babidufashaho muri diplomasi bagira ikintu cyitwa reciprocity ikintu cyitwa reciprocity no kuvuga ngo ibyo ngukoreye wowe aroyizi niba ngukoreye ibingi mu gihugu cyanjye nawe babyita ngo ni politique ya ganyaganya mu rurimi rw'igifaransa no kuvuga ngo wunguke nanjye nunguke ubyungukiremo ibyo nkoreye nanjye mbigukorere mu byukuri
none rero kare ukavuga ngo abanyamerika ko bazaza mu Rwanda bakitwa izo ntwaro bakagira gute wenda bagakora n'ibyo bikorwa byabo ntihagire ntihagira ubasaba imisoro ese umunyarwanda nawe uzajya muri Amerika nuko bizagenda ibyo ntaho biri ikindi noneho ngo biri hari aho bavuga ko biri bya rwiyemeza mirimo bazaza bagakora kandi ntibatanga imisoro ese n'umunyarwanda uzajya gukora muri Amerika nawe ari rwiyemeza mirimo nawe nuko bizagenda reka da none ukayabireba ukareba ugasanga amasezerano ni igihugu mu byukuri baragitanze kuko umuntu w'umuhaye ngo fata igihugu imbundu zaziye winjiza uko ushatse uzajye ugira ute kandi nta kintu tuzagukoraho ngo n'amadiplome y'abanyamerika mujye muyazana nga ntituzasusuma cyangwa azatore ibyo bwana chance gahunde bira bintu nkuko tubirebye nkuko ndetse tubyeretse n'abadukurikiye ibi bintu biteye impungenge ni kimwe no guhamagara umuntu iwawe akaza gusanga mu buriri ukamuha n'ubudahangarwa iwawe hose kugera iwawe hose aho ashaka akakora ibyo ashatse byose niwawe no mu buriri ukamuha ubudahangarwa no kudahanwa no kuba nta kosa wamufataho icyo kintu ntabwo ari amasezerano njyewe navuga ko atari amasezerano n'ubukoroni ngira ngo n'amasezerano nkangahe ntabwo yariho nango n'ubukoroni niba n'ubukoroni mwabaga muzi ko abo bantu bari kubakoroniza mukamuzi ko muhanganye noneho wenda mukajya mubaca ku ruhande ariko noneho mwamaze gusinyana amasezerano aha niho umuntu yibaza koko uribuka naroizi niba ubyibuka neza mu minsi yashize ndumva ari nko mwaka w'2016 gutyo cyangwa 2017 u Rwanda rwasohotse muri mu masezerano rwaragiranye na Amerika mu kintu kitwa AGOA. AGOA ngo ni African Growth Opportunity Act. Cyari ikintu abanyamerika batoye bagira ngo bafashe ibihugu byo muri Afurika byo munsi ya Sahara mu bintu byanye no kuzahura ubukungu harimo na echange byo gucuruza. Noneho muri iyo act harimo ikintu cyo gucuruza imyenda iriya bita ibisekene mu Kinyarwanda ni second hand clothes imyenda yaturutse muri Amerika ikagize igacuruzwa i Kigali mbese ku buryo bworoshye muri ukako u Rwanda rwaje guva muri aya masezerano Kagame avuga yuko ngo badashobora kwambara iyo myenda abanyamerika bambaye ngo bityo bavuye muri aya masezerano ngo byaba ari agasuzugo ngaho noneho tekereza noneho ufite aya masezerano imbere yawe wanze kwambara iyo myenda yabo none ubahaye igihugu ngo nibijyanire ubwo se iyo mitekerereze ni yahehe iteyite ugahita ubona ko hari ikibazo tukibaza tese none biruta aya masezerano yasinye yayarebye ese ko biteganyijwe ko ibijyanye n'ubusugire bw'igihugu byagombaga guca mu nteko ishinga amategeko kuki bitakozwe ese perezida wa repubulika ibi bintu ko nyine yari yaravuze ngo avuye muri ibyo byo gucuruza ibisekene akavuga ngo ntabwo bakwambara imyenda yambawe n'abanyamerika noneho ibi ngibi nibyo abona bifite agaciro kuba hano noneho igihugu ati muze mugende mufata abagore bacu ku ngufu kuko abanyamerika aho babaye hose ibyo ntibizabura bazafata abakobwa bacu ku ngufu bazaza barasa abantu bazaza bakora ibyo bishakiye bazaza bakoresha za parking uzi ko mu Rwanda parking zirishyurwa aho paritse imodoka urishyura abanyamerika bazaza bazaparika nta kintu bazishyura uzi ko mu Rwanda umuturage arasora ku kintu cyose ndetse n'ubutaka akagusorera abanyamerika bazaza bakoresha ubwo butaka ntibazasora ibyo bintu aroyizi uho ibyo bintu wabinsobanurira ute hari icyo nibaza ariko bwana Chaste Gahunde bon ko habaho amasezerano y'ubutwererane ibyo umuntu ashobora kuyemera ariko ibi ngibi ntabwo ari amasezerano y'ubutwererane yewe nashatse ikintu kirimo muri yari amasezerano yasomye rwose kuva ku mutwe kugera hasi nyasubiramo nigeze nshaka nkuko ngeze kubikomozaho nshaka icyo abanyamerika bazaba baje gukora mu Rwanda icyo bazaba batuzaniye ndagishaka ndakibura nta kintu kimwe bavugamo nicyo kibazo gikomeye gihari
none twebwe mu gusoza twa twayaganiye uko twabonye umwanya munini urumva twari tuyamaranye hafi ibyumweru bitatu tukimara kuyabona twagize amanama dushyiraho komisiyo yo kuyiga no kuyasesengura dushyiraho n'abashinzwe kuyashyira mu Kinyarwanda kugira ngo tuzafashe Abanyarwanda kubyumva noneho twagize n'ama hypothèse n'ama assumption ibyo bita assumption ama hypothèse ariko twanze kuyajyamo kubera ko harimo byinshi leta FPR ni iki imbere y'abanyarwanda ivuge ikigamije hari ese yo bayihaye none ariko ikibabaje gikinakabije nuko harimo amatege harimo ibintu bihutaza itegeko nshinga ku mugaragaro muribuka ko nyine kubera ayo mateka twari twavuze haruguru amateka y'intambara nuko FPR yavuze ngo abafaransa nibave mu Rwanda mu gihe cy'intambara igihe itegeko nshinga ryategurwaga mu mwaka w'2003 bari bashyizemo rwose ikintu gikomeye cyo kuvuga bati nta ngabo z'amahanga zigomba kuba mu Rwanda ingira ngo urabibona hano imbere ubidushyireho uranakoze ingingo y'169 itegeko nshinga ivuga ko bibujijwe gukora amasezerano mpuzamahanga yemera gutuza ingabo z'amahanga mu gihugu none se unono barifashe ku mugaragaro nta no guca ku ruhande icyo kintu kica itegeko nshinga ariyo tegeko tuvuga ngo niryo risumba ayandi mu gihugu ubwo se mu byukuri koko hagamijwe iki ikindi kandi wareba hejuru gatoya wareba ayo masezerano ugasanga nta abaturage nta kintu amumariye ubusugire bw'igihugu burahazahariye kandi aribwo bagombye kuba baproteja aribwo bagombye kuba barinda aha rero tukavuga tuti tusoza tuvuga tuti aya masezerano inteko ishinga amategeko niterane vuba vuba iyasuzume ndetse iyasese kubera ko ibi bintu birabangamira ubusugire bw'igihugu igihugu cyacu kibe gitoya kibe gifite amateka azi ameze uko yakabaye kibe gifite ari gifite misosi imeze kuriya cyangwa gikonja cyangwa kimera gute kira gihugu nico cyonyine dufite buriya nico kintu cyonyine dushobora kwishimira tukaba tukidufite n'ubu twakivuyemo ariko urabona turajwe ishinga n'ineza yacyo kiriya niba kitwambura nta kiri tuzadusigaranye n'ubunyarwanda buba bwagiye kuko buriya gakondo yacu niriya ntabwo twagomba kuyirekura ntabwo twagomba kuyirekura tugomba kuyisigasira byari hafi ngo noneho abanyarwanda twebwe bazajya bavuga ko tuzajya dusorera Amerika w'abasirikari cyangwa tubahe uburyamo nagusanga iwawe ubyuke na kuko bira bintu biteye inkeke Chasse Gahunde uvuze iriya ngingo y'169 yivuga yuko nta ngabo z'amahanga zigomba kuza gutura ku butaka bw'u Rwanda yewe nsanga abantu basinyiye amasezerano ari igikorwa cy'ubugambanyi bw'igihugu kugambanira igihugu kuko iriya ngingo ibibuza bo bakaba barabirenzeho kandi biri mu itegeko nshinga ndagira nkubwire yuko ubundi perezida wa repubulika niwe ubazwa biriya byose niwe usinya amategeko nyamara ingingo y'itegeko nshinga y'105 ivuga ku buryo butomoye ko perezida nawe agomba kujyanwa mu rukiko mu gihe asinya amasezerano nk'ariya mu gihe agaragayeho ibikorwa by'ubugambanyi bw'igihugu baravuga ngo perezida wa repubulika ahagarika imirimo ye iyo yaciriwe urubanza burundu n'urukiko rw'ikirenga kubera kugambanira igihugu cyangwa kwica bikomeye kandi nkana itegeko nshinga ibi nibyo turi kuvuga ibi nibyo byabaye ibi nibyo byakozwe muri aya masezerano icyemezo gitanga uburenganzira bwo kurega perezida wa repubulika mu rukiko rw'ikirenga icyo cyemezo gifatwa binyuze mu matora ku buryo bw'ubwiganze mu nteko ishinga amategeko n'ikitusa ibyo ariko ahangaha icyo nagira ngo nerekane ni uko perezida wa repubulika agomba gukurikiranwa iyo akoze igihonka kiriya none nkabagira ngo ubaze bwana Chasse Gahunde ko umunyapolitiki mukaba mwakoze neza rwose mwerekanye ikintu nk'iki mwagihaye amaso y'abantu mwagishyize imbere y'abanyarwanda none mugiye gukora iki nk'abanyapolitiki muharanira
ku impinduka ku gihugu cyayoborwa neza iki kintu murabivuze yego ariko noneho hakorwa iki urakoze kumbaza icyo kibazo ariko reka nse nusubira haruguru gato ya kubijyanye no kugambanira itegeko nshinga nibyo koko bivuze neza Perezida wa Repubulika mu byukuri niwe umuntu urinda itegeko nshinga kurusha abandi bose hejuru y'abandi bose ni ugomba kurinda itegeko nshinga ibyo ikibazo nawe cya Perezida wa Repubulika mu Rwanda Paul Kagame ntabwo bibaye ubwa kabiri mu gihe cy'amezi angahe tumufatiye mu cyuho ari naho ntekereza ngira ngo urabizi aruzi ko hari n'abavuga yuko ashobora kuba yarapfuye kubera ko ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2020 n'ubundi hasohowe ari biriya bintu byo gushyira abantu muri guma mu rugo ibyo bita emergency état d'urgence iza ikorwa n'ubundi birengagije ingingo iri clear ibivuga y'itegeko nshinga icyo gihe byasinywe na premier ministre kandi nyamara ni perezida wa Repubulika wagombye kubikora aho ngaho tukibaza uti umu perezida ari hehe ibyo ntago nza kujya mu biganiro byabayeho ngira ngo wabikurikiye ariko noneho ukibaza uti icyo gihe cyabayeho abantu bashyizwe muri état d'urgence bitajyanye n'itegeko nshinga none hadateye kabiri igihugu kiragurishijwe binyuriranyije n'itegeko nshinga kandi mu ngingo igaragara aha ngaho mbabarira gato ahuvuze harakomeye bwana Charles Gahunde nubwo tutajya muri ayo magambo ariho ntariho arihe nta namashusho niyo siyo ibyo tutabigiyemo ariko tukareba ibi bikorwa biri gukorwa mu izina rye kandi ibikorwa byishe itegeko nshinga ibikorwa we atashyizeho umukono ku buryo wakwibaza utese aramutse ari we ugomba gushyiraho umukono we yari kuwushyiraho iki kintu none kuko turi kugerageza kwigisha abanyarwanda kubasobanurira no kubahugura ndagira ngo cyumvikane yuko abantu basinya aya masezerano nabo n'ibyo basinya n'ibyo bakora mu izina rya Perezida wa Repubulika yaba afite ubushobozi bwe bwo kubyikorera cyangwa kutabyikorera aba bantu nabo bira bintu bizabakurikirana kuko nabo baba bari kwitwaza imyanya bafite muziko mu ndahiro bari abanyapolitiki bajya gufata imyanya muri igihugu mu gihugu mu buyobozi bw'igihugu barahira kutazitwaza imyanya bafite kugira ngo babe bagambanira igihugu cyangwa bakore ibintu bijyanye n'inyungu zabo ibi bintu muri make ndabona u Rwanda ari igihugu kitakiyobowe buri wese akora ibyo ashaka buri wese akijyana aho ashaka buri wese asinya ibyo ashaka buri wese ku buryo kugira ngo umenye n'ubaza ibintu nkabona n'abaturage barahagorewe bakubitwa bitwa ba nta ugira ati nyabune ngira ngo u Rwanda ntabwo rukiyobowe na mbashwi ni igihugu cyabaye icy'abigishyi bwana Charles Gahunde nkamwe b'abanyapolitiki ngira ngo murabibona ari nkamwe muramutse muri mu butegetsi ngira ngo ibintu byaba biteye isoni ku bantu bari ku butegetsi ubundi ari igihugu kigendera ku mategeko buriya perezida niyo perezida kinariho itangazo twe twakoze twaraba ati niba anariho twashyizeho entre parenthèse kuko twarabazi ibi bintu bimaze hashize imyaka 2026 hari ibintu tuzigiye tubona kuri FPR FPR tuzi ko yica abantu ibyo nta ni yisha umuntu uyu munsi ntabwo byadutungura FPR tuzi uko ihimbira abantu ibyaha ikabafunga ibyo bibaye uyu munsi ntabwo byadutungura ariko kubona abasirikari ba FPR bajya ahantu mu giturage bagafata abagore ku ngufu ibyo bintu n'ubwa mbere bibonetse ibyo bintu abantu bari bazi ko ingabo za FPR zigira discipline ndetse ari naho bavuga bati ibikorwa byose bizikora bibi ziba zabitumwe akaba ari abasirikari bazwiho nuko nukoze icyaha bamushyira ku mugaragaro bakamukubita inkoni 300 rwose ntibizongere kubaho ariko bwabaye ubwa mbere muri kino gihe abasirikari barafata abagore ku ngufu abasirikari barakubita
abantu mu muhanda ku ngufu hakurasa byo rwose n'uri byari bisanzwe bari ku buntu nakavuyo gatangaje noneho sinzi nabonye video abasirikari bategeka umukecuru gukubita umuhungu we wari wiyahuye gukubita umurambo we kuwushinyagurira ibi bintu ni ibintu bigaragaza ko ari ubuyobozi muri umwe rwo hejuru rwagombye guhana cyangwa se gushyira igitsure ku buyobozi bwo hasi no ku busiyobozi bwa gisirikare budahari ni ibintu bigaragaza ko ubuyobozi bw'ibanze bwo hasi ntacyo bukikanga bwikorera icyo bwishakiye ku baturage umuturage akaba ari uhahonyorerwa nge niko mbibona ntari n'umunyapolitiki ariko ngewe niko mbibona ntekereza nibyo rwose ni nabyo nyine ari naho haturuka nyine cyakiri cyo kwibaza ngo bese koko perezida wa repubulika arahari cyangwa ntahari ibyo abari bose uwo wese yabyibaza namwe muri abanyamakuru muzagende mukora ubushakashatsi mudusobanurira ibyo bintu twe rero naho reka nigire ku kituraje ishinga cyane ibyo byo biragaragara ko FPL yarananiwe irananiwe hagishoboye gucunga igihugu n'igishoboye no guharanira ubusugire bwacyo abaturage barasanzwe bakorerwa nabi tukavuga tuti wenda harimo munyangire ariko none biragaragara ko harimo ubushake bwo kugirira nabi igihugu niba abo bantu nyine basinya mu izina rya Perezida wa Repubulika bagasinya ibintu nka biriya ibintu kagama tigeza sinya mu myaka 2026 ni gute uyu munsi byabisimwe aho hakaba hari ikibazo twe rero uwarumbaje uti mugiye gukora iki icyo dukora mu byukuri ntago ari gishya kuko twebwe turavuga tuti twebwe ishyaka ishema ry'u Rwanda kuva twatangira twavuze ko dushyize imbere inzira y'amahoro mu gukemura ibibazo twavuze tuti abaturage nibo bagomba kubigiramo uruhare rukomeye ntabwo tuvuga ko ntabwo duhuza n'abavuga bati tugomba kubohoza abaturage oya twe tuvuga ko tugomba gufatanya n'abaturage ngo ngo twibohoze twese turaboshye aribo ari natwe turaboshye tugomba gufatanya nabo ariko kugira ngo dufatanye nabo hari inzira ndende ikomeye yo kubanza kubagaragariza nk'ibi ngibi nk'aya masezerano yarahishe tukayabagaragariza tuti ni murebe ba bantu ibyo bari kubakorera tukababwira tuti nyaboneka uburenganzira bwanyu muze tubuharanire ubu niyo ntambwe turiho nayo turakomeza abanyarwanda nibahaguruka igihugu cyabo cyagurishijwe barabasanzwe basoreshwa ubutaka barabasanzwe bagira ibintu byose barabigize none nyamara umunyamerika we ngo agiye kuza ejo wundi muzajya kubona ubone n'ubutaka barimo baragurisha abanyamerika ejo wundi wabonye bari abo muri baninyahe abo muri baninyahe babayibimuye bababwira ngo aho hantu ngo hari ni mu manegeka ngo ni mu manegeka ngo ntabwo aho hantu araho guturwa none ejo bundi barongeye babisubira barabo bati rero kugira ngo tuzajye tubaha amafaranga yanyu aho hantu hazahabanza habone umuntu uhagura bivuga ngo abantu bari kubimura bakabirukankana kugira ngo aho hantu hazagurishwe ari naho twavuga tuti igihe u Rwanda rero ntabwo ari igihugu cyo kigurishwa abanyarwanda batwumva aho bari hose bahaguruke ibi bintu babirwanye abadepite abo bantu bitwa ngo ni abadepite sinumva umuntu witwa ngo ni umudepite ibi bintu bikaba yaba bizi byaba atabizi ubu rero twabishyize ahagaragara kugira ngo abimenye nta uzavuga ko atabimenye ni bahaguruka abantu turwanye FPL tuyigamburuze kubera ko ibi bintu iri gukorera u Rwanda ejo bundi uzasanga tutagifite naho turara wa mugani mukanya wavuga uti abasirikari ubahaye igihugu bazabikora ibyo bishakiye ni nabyo koko none se y'abasirikari y'abantu nta tegeko ribagenga bakavuga ngo bazaba bagendera ku mategeko ya Amerika bazaba bahanwa n'inkiko za Amerika ni ukuvuga ngo bazaba bikora ibyo bishakiye aho ngaho n'ibica amategeko bazaba bajya muri Amerika aba igihugu nta kiyobora gifite banyarwanda banyarwandakazi inzira twaberetse dukomeje kubereka niyo guharanira impinduka kandi zinyuze mu mahoro murabishoboye abantu igihumbi baramutse bahagurutse aho mu mujyi wa Kigali agatsiko karara gahambiriye impamvu zirahari ibyo kugurisha igihugu ni imwe mu mpamvu izindi mpamvu zirahari zo kuvuga ko ngira ngo hari umuzi ko hari umuyobozi ugiye kuvuga ngo ariko ngo bashaka ngo abantu bashaka ngo kugera ku butegetsi nabo ngo bazanyura he ngo bazanyura mu ntambara se ngo bazanyura muri demokarasi se ngo ngo ntaho bashobora kunyura ibyo ngibyo bivuga ngo hari ubushake buke bwo kwemerera abenegihugu kugira uruhare ku miyoborere yabo none rero uwo muntu wavuze ibyo n'agatsiko ke biragaragara ko igihugu bari kugenda bakigurisha bagiteza cyamunara muhaguruke ibintu tubirwanye murakoze
Urakoze cyane nawe Bwana Chaste Gahunde. Hano ndabona mu myanzuro muvuga ibigomba gukorwa musaba inteko ishinga amategeko y'u Rwanda ko yasuzumana ubushishozi ayo masezerano ikayasubiramo igategeka abayasinye kuba bayahindura bakayasinyura bagasinya andi atagurisha igihugu. Ibyo ni byiza kubisaba, ni byiza rwose kubisaba, ariko jyewe nkavuga nti iyo nteko ishinga amategeko musaba izo ubwo bubasha ese nabufite, ese ijya kubugira biba byarageze na hariya, ese inteko ishinga amategeko dukurikije n'andi mategeko cyangwa se nibi n'andi masezerano twavugaga aya Rwanda yatuvuga ibibuga by'indege tuvuga n'andi ko tubona ibintu byinshi bica hejuru iyo nteko ishinga amategeko ntinarabukwe. Ubu ngubu aya masezerano nibwo bazinyara mu isunzu, reka nkoreshe rya jambo ry'Ikinyarwanda, urabona bashobora kwinyara mu isunzu bakavuga ngo no ngo aya masezerano koko ngo tuyasubiremo cyangwa se niko n'ukugira gusa ngo muvuge uko ibintu byari bikwiye kugenda ariko nta kizere mubifiteho. Bwana Chaste Gahunde, ibyo ntago ari ubwa mbere twandikira iriya nteko ishinga amategeko, buri gihe twarayandikiye ariko nta kintu ikora, bimera nko gutanga abagabo. Twebwe twerekana uko ibintu byagombye kugenda, ari nayo mpamvu buriya kutabikora niba batabikora ntago bazavaho ntibabimenye. Biriya bibaye nk'urubanza, urundi rubanza nanone rugiye kuri ya lisite ndende. Abo bantu kuba bavuga ngo nta bushobozi babifitiye, nge ndashaka ko kuzumva babiyivugira bo. Hari igihe dushaka kubasubiriza ariko ntibaratubwira ko bigeze barwanya ikintu ngo bagire icyo baba. Ntabwo bahakana ntibanasubiza ntibanagira icyo bakora. Wari wabona kuri konte yabo nta kindi. Ari umudepite wari wabona arwanya ikintu hanyuma akabizira? Ntawe. Abantu baracecetse. Icyo turero tubabwira turabati ntago muzakomeza guceceka kugeza iki gihe. Kandi uko byamera kose ngira ngo mukanya wabivuze, abo bantu bakora ibyo bintu amateka azabibabaza. N'ejo cyangwa ejo bundi azabibazwa. Turabazi amalisita arahazi abari mu nteko ishinga amategeko. Ubuse koko ejo bundi nitugera kuri ubwo butegetsi rubanda tugiriye icyizere, abo bantu bafashe bose ukajya kubibabaza koko waba ubarengagije? Ni igihe rero cyo kugira ngo babikosore hakiri kare, cyangwa se niba babinani nibegure babivemo bavuga bati ntabwo tugishoboye guhishira umurozi. Mu Kinyarwanda baravuga ngo uhishira n'umurozi akakumara ku rubyaro. Ukomeza guhishira ibyo bintu ukabibona ubirimo ugaceceka, ibyo ngibyo nawe bikugira umufatanyacyaha. Ndumva nasoreza aho ngaho, ntabwo twizeye cyane ko iriya nteko ishinga amategeko iza kugira icyo ikora, ariko nibura ni ibimenye. Ntekereza ko hashobora kuba hari abatabizi cyangwa se hari n'abashobora kubeshya bati ntabwo twabimenye byasinywe na Biruta wenyine. Uyu munsi rero urwo rwitwazo ruvuyeho, twabibamenyesheje babibonye, na Biruta yamenye ko twabimenye, yarabihishe Abanyamerika barabitwiyerekeye. None kandi Abanyamerika igisekeje ahubwo nuko bari proud, ubona bibashimije rwose bati twasinye amasezerano meza, ariko babyungukiramo 100% nabo nta kuntu bataba proud. Birumvikana. Nanone aha ngaha ntabwo twabarenganya, ibya biri nyine twavugaga. Niba ugiye ku isoko ugiye kugura inka, wahagera ukaryoshya nyiri inka akanayiguhera ubuntu, mu by'ukuri utavuga uti mbega nahuye niba sinzi n'uvuga uti nahuye n'igicucu, cyangwa niba uvuga uti nahuye n'umugira neza. Ariko uko byamera kose ntabwo warenganya uwacyuye inka, watekereza washakira ikibazo kuri wa wundi watanze inka, kandi nyamara bari yagombaga kuyikuramo wenda amafaranga. Nkaba ngira ngo rero u Rwanda murabona Abanyarwanda, murabona ko u Rwanda rufite ikibazo gikomeye cyane. Gahunde, se ngira ngo dusezeraneho. Ni byiza rwose ko muhumuye amaso Abanyarwanda, abandi mukorana, abandi mufatanya ibikorwa hirya no hino, ariko ibi bintu kubiharanira nk'ishyaka Ishema Party ntibyaba byiza ko nzi ko muri no muri ya wa cya yamuza mashyaka n'imiryango ya societe civile, ikintu nk'iki ngiki ishyaka Ishema Party nticyari kikwiye kurijyanamo
kujyanamo iki kintu bakakigiramo bakagira ijwi rikomeye noneho icyo kintu kivuga kivuzwemo n'amajwi menshi kikazabwira na Amerika nibura mugapfa kuyitera isoni nibwo batabumva cyangwa batagira icyo bakora mukabwira Amerika mukabwira Uburayi kuko nabo hari amasezerano buryo babafitanye abuza bamwe kujya kwivanga mu bibazo by'abandi cyangwa abandi kujya kwivanga mu bibazo by'abandi ibyo bihugu bikomeye byose birayafite hari amasezerano za traité baba barasinyanye aho hantu hose iyo miryango yose numva mugize ijwi rinini rikomeye iyo miryango yose mukayinyuramo numva nibura byapfa kugira imbaraga dusoza nibyo urakoze cyane nibyo turi muri iriya initiative yo kugira ngo imiryango ya société civile na mashyaka ya politiki ahurize hamwe imbaraga kugira ngo arebe icyo yageraho kubera ko burya ababiri bishumwe niko abanyarwanda bacumugane ibyo rero nibyo kiriya gitekerezo nta nubwo ari n'iki cyonyine ndetse ndagira ngo bimenyeshe n'abatwumva dufite n'izindi proje nazo ziri ankuru nazo nyinshi dushaka hari nizo twageje tugeza kuri kutubagezaho hari izindi ziri ankuru nazo turimo gutegura turimo kunononsora icyo twifuza ni uko igihe dusohoye igitekerezo nk'iki ngiki tuvuga nk'aya masezerano twabonye tukabona ko ari mu nyungu za bene igihugu bose ibyo rwose nta shiti tuzatuyageza buri gihe no kuri iriya Rwanda Bridge Builders kugira ngo badufashe kugeza ijwi kure badufashe urumva n'urugamba duhuriyeho twese ariko urumva nyine ni initiative twabonye kandi ntabwo twayihererana ngo tube tugize ariko tuzayibagezaho kugira ngo nabo badufashe kurwana muri urwo rugamba ntabwo ari yo yonyine kuko hari n'izindi initiative hari n'ikindi twari twatekereje tuba tuti covid ntabwo yagombye kurangira ngo nyuma igihugu gikomeze kiyoberwe nka mbere yagombye kutubera nk'intangiriro kugira ngo bihinduke dutangire indi ere nshyashya indi chapitre nshyashya y'igihugu ibyo byose birahari hari n'andi maproje turimo kugira kandi tuzayageza kuri abo dufatanyije tukaba tubasaba nyine kudushyigikira no kudufasha kugira ngo urwo rugamba rugere kure kandi koko ibintu bihinduke mu buryo bwiza butazongera gutuma abanyarwanda bagira kurogreta cyangwa se mu kinyarwanda tuzicuze ngo hari ibyo tutakoze cyangwa twararangaye ndumva rero ikibazo cyawe kugisubiza ni ibyo initiative ari iyo ari n'izindi dufite byose tuzatusaba n'abandi bo muri Rwanda Bridge Builders kugira ngo badufashe duture urwo rugendo hamwe kubera ko nyine abishyize hamwe nta kibonana ndetse twebwe iwacu turavuga ngo umunani ujya inama uruta ijana rirasana murakoze rero ndagushimiye bwana Chaste Gahunde rwose kuba waje kudushyushya no gutaramana natwe muri uyu mugoroba ngushimiye ibitekerezo byiza utugejeho by'ishyaka ryanyu kiriya kintu mugejeje ku banyarwanda mubahumuraho amaso mugira ngo nabo bakanguke mufatanye urugamba kuri icyo kintu kandi Radio Rumuri mu izina ryanjye ya Radio Rumuri n'abadukurikiye ndagira ngo nkwifurize umugoroba mwiza wanyu mu Faransa nizera ko ibishyashya bizajya bibaho uzajya usimbuka tuya karukaza ukabituganiriraho ikindi kandi tubifurije rwose imbaraga kuri muri Ishema Pati rwose muhatane mukomeze umugambi murakoze cyane nawe utashatse gahunda ninjye ubashimiye cyane Aloyizi kuba mwaduhaye aka kanya kandi ndashimira n'abaduteze amatwi n'abazadutega amatwi utaha murakoze murara haryana uramuke ijoro ryiza nifuza kubuza Nyagasani ni wowe buzima Nyagasani ni wowe ukire Nyagasani ni wowe soko y'ubuzima bw'icyitwa ikiremwa Ubuzima tuzi nubwo tutazi ngabariho n'abatakiriho
umutegetsi w'umuryango wowe rukundo nyarwo kuba kwera ushaka kukwigana nyagasani nyamara bikananira ariko ndabyifuza Tuzi nubwo tutazi bwabariho